umugoroba mwiza nshuti bakunzi bacu ucuze umwanya wa kwiteganya gihe mutegurirwa n'ikigo cy'igihugu cy'ubumenyi bw'ikirere ngewe ugiye kuyabagezaho nitwa Umuhoza Janet tujye kurebera hamwe ikirere uko kiba cyifashe mu Rwanda uyu munsi uko kizaba cyifashe umunsi w'ejo uko kizaba cyifashe muri Afurika y'Iburasirazuba ndetse n'uko kizaba cyifashe muri Afurika muri rusange tuzi no kurebera hamwe uko ikirere kizaba cyifashe ahandi ku isi nk'uko mubibona mu ifoto y'icyogajuru twari dufite ibicu bikeya masaha ya mu gitondo ndetse n'amasaha y'igicamunsi iyi foto y'icyogajuru yafashwe mu masaha y'igicamunsi ikaba yerekana ibicu bikeya byenda gusa nk'aho byiyongera kurusha iburasirazuba mu burengerazuba ariko ibyo bicu bikaba nta mvura byatanze byari bikeya nta mbaraga z'ubushyuhe zari zihagije zituma zitanga imvura bikaba biteganyijwe yuko kuva saa kumi n'ebyiri z'umugoroba kugera saa sita z'ijoro ndetse no kuva saa sita z'ijoro kugera mu kiro saa kumi n'ebyiri hari bube hateganyijwe ibicu byiganje bitari butanga imvura mu gihugu hose naho umunsi w'ejo tuzabyuka dufite ubuhehere bw'umwuka bwiyongereye bizatuma tugira amahirwe yo kubona imvura mu masaha ya mu gitondo mu gihugu hafi mu gihugu hose hateganyijwe kuzagera ku gipimo cy'ubushyuhe bwo hasi ni mu karere ka Musanze kazagera kuri degre selisiyusi 16 naho umujyi wa Kigali ho uzagera kuri degre selisiyusi 16 naho ku masaha y'igicamunsi nk'uko bisanzwe imbaraga z'ubushyuhe ziziyongera uko izuba rigenda ryiyongera ndetse n'ubuhere bw'umwuka buzagenda bwiyongera bitume tugira amahirwe yo kubona imvura yumvikana nko mu burengerazuba majyaruguru y'uburengerazuba ndetse n'amajyaruguru y'iburasirazuba ariko muri Gatsibo ndetse na Ngoma ndetse n'ibice byinshi by'iburasirazuba nta mvura izabiteganyijweyo naho ku mujyi wa Kigali ho naho hazaba hateganyijweyo imvura yumvikanamo inkuba turebeye hamwe uko ikirere kizaba cyifashe muri Afurika y'Iburasirazuba i Bujumbura hazaba hateganyijwe imvura yumvikanamo inkuba i Kampala hazaba hateganyijweyo ibicu biringaniye Entebbe hazaba hateganyijweyo imvura nkeya naho Nairobi naho hazaba hateganyijweyo imvura nkeya ndetse na Dar es Salaam hateganyijweyo imvura yumvikanamo inkuba umujyi uzaba uri ku gipimo cy'ubushyuhe bwo hejuru mu mujyi wa Dar es Salaam uzagera kuri degre selisiyusi 27 turebeye hamwe uko ikirere kizaba cyifashe muri Afurika muri rusange mu majyepfo ya Afurika nta mvura iteganyijweyo mu mujyi wa Johannesburg hazaba hateganyijweyo ibicu biringaniye naho muri Lusaka hazaba hateganyijweyo ibihe by'izuba mu burengerazuba bwa Afurika muri Abidjan hazaba hateganyijweyo ibicu biringaniye ndetse no mu ihembe rya Afurika naho mu majyaruguru ho hazaba hateganyijweyo ibihe by'izuba turebeye ahandi ku isi i New York hateganyijwe yo kuzagira ibihe by'imvura nkeya i London bazagira ibicu byiganje Geneva bagira ibicu biringaniye naho muri Beijing ndetse na Dubai bagire ibihe by'izuba hateganyijwe yo kuzagira ku gipimo cy'ubushyuhe bwo hejuru ni mu mujyi wa Dubai uzagira ku degre selisiyusi 35 mu Rwanda ejo mu gitondo izuba rizarasa saa 11:41 za mu gitondo rirenge saa 11:54 za nimugoroba murakoze mugire umugoroba mwiza.